Ahubwo ubwo wa mukobwa si uyu munsi ari buze kunsura, yaba ari uyu munsi, ariko ari ibintu nakamwitegura, ariko kamanze nambare neza n'ingofero, iyi ngofero. Ariko ndamwitegura neza, zatasokoje, arasokoza, arasokoreza hano, ngenda mugira neza, arasokoza, narangiza gusokoza muhe igisokozo yirebe, narangiza no kwireba narangiza kumenya ndamurekamo, ndareba nikiba kitameze neza njye ntacyo turavuga, ariko nisanga afite ibintu nzana ko ndahita nshishamo naho magire neza, ku buryo mbese njye arasanga ntamwitegura. Ahubwo se ubuzima nabwo mbayemo ko bukaze, ararya, aranywa iki se ahubwo? Yewe, aha sinzi nanjye ibyanjye, sibye yuko ngiye gushaka radiyo ninatabikora ndi kwicura. Oh my Njya numva God. abasore ba kera kari ko babigenzaga, nanjye ndigire ngire ngire nangire ngire ku buryo ndabaca reka mbese ninjye nawe. Nga si wowe wankigemuriye se haze ni, ariko mana yanjye, hari umuntu wanditse mu gitabo ngo biriya bintu biraryoha, manza biryoha aribyo bya mbere, ariko hari abazabigwaho nako nanjye ushobora gusanga mbiguye, ariko ibyo byo katubyika, kanicare nanjye ntegereze ahantu ngiye kujya gukura radiyo. Radiyo ndamucurangira atagira n'uza akandungurukira mu nzu, nako ni mu kiraro, akanseka, si ibyo ko byenda kuva ese ibintu kambishyire mu nzu atahita aza akabibona, ataza akabibona ubundi agereze meze neza bye. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Ariko kambe nicaye ntekereza aho ndakura radiyo ku buryo uriya si umuntu mbona ufite radiyo, ayayaya, iriya yaba ari radiyo, asha namuboneye hafi, nimba ndeba neza ni radiyo, ariko umva se we, umva wafashe wavana we Jewe se? We uvayo. Komera cyane. Yego yego. Amakuru ura? Nteze. Nteze ko mbona wicaye inyuma y'umuryango. Oya, ntabwo ari inyuma y'umuryango, ushaka kwicara Oh my wicara, God. ukicara. Ahubwo se waruganye? Hari umugabo nari ngiye kureba iyi ngiyi, inshuti wanjye yarabwiye ngo arangura Iki kintu se ni iki? Aka ni akaradiyo naguze wa musore we, ngo njye numva amakuru. Menya aho isigeze. Ni radiyo. Eh. None se bafungura gutya? Ni hano. Ureka mfate Burya wenda abana bari bari. Bafata gutya gutya. Iyo bumva radiyo. Iyo Noneho iyo bumva bumva ka kantu by'ububu ngo harya ngo ntagakira kamwe bashyiramo aka ngaka. Agati n'agati. Kamwe muri kadi. Ako. Nako karimo. Noneho karimo. umva nyine. Biroroshye kuba karimo. Rero urareba nawe mu minsi yashize ni wose wambwese ngo mbaye inunza, ngo nshaka kugira kuzana umugore. Rero mu kanya ari buze kunsura, kandi si wa kandi ngiye kurongora. Arongora rero. None baharongora. Nibutse ko agiye kunsura, ntabwo ngiye kurongora, ahubwo niza radiyo ni ukunsura ku mugoroba urazanye gutya. Aho ya radiyo yanjye saa 12:30 zuzuye. Baneze amatwi radiyo ndi kumva amakuru. Ese rutsitsibiranye hari uburyaryo nzi? Ngenda ndahita nyigwa si radiyo ushaka nge ukibona ashinguye ikirenge hano, ushaka uze kuza ujye munsi ako ntabwo rengera, uze kuza ujye ku muryango ku buryo agisohoka ntawe winjira ati mpereza. Akaradiyo kanjye ariko ni agasirimu, urakabona mwa? N'amatara agaraka. Ubundi nicyo kibazo nanone nari naragize cyo kubura amatara, ahubwo ku buryo nushaka ugahanagure ku buryo karavuga. Kankanagure umwanda ushyiremo, ariko njye ushaka kameze nk'uko nakagusigiye. Ngoma. Aho niyiciye radiyo ra? Ibyo ni ibiki uri kumvamo? Ntabwo byajyaga bibaho ibi bintu. Cyo rero. Njye rero radiyo sinkiyemeye. Oya oya. Oya fata sha. Fata uze kureba uko wigenza. Uko uyifata? Rero utsitsibiranya ndayikuzanira uko imeze gutya, ari mu byete mu byete mu byete. Amasaha y'amakuru nagera ndaza gufata radiyo yawe. Nindangira gukora nunza ngenda ahita nkaguha ahubwo. Ariko urumva akaradiyo kanjye ko ari agasirimu. Ni nako Amaye gata. Ndamuririmbira ku buryo wumva aho ndi no guhogoza. Ngenda aririmba muhogoreze ku buryo ahita nkunda ndakunda. Iyi nirangiza ubundi mitagira mpite mubwira ati ubundi twakomeza. Ntacyo rero, kuraje rwose, uryoherwe musore wanjye, ariko amasaha najya naza. Umva, njye rutsitsibiranye ntirutica umugambi. Oya, ndaza. Ubanguke. Irwane, irwane, irwane. Ubanguke. Ariko aka kantu gashobora kuba gafite n'ikoranabuhanga, kanumve ko ningira natezeho birajya bivuga ku buryo n'abantu barabyumva, bakajya babyumva. Byagira gute? Birajya bivuga ngo namvuga ngo tik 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 tik. Numva birakunda ku buryo ndatega mbese. Si ureba se wagira inshuti yajyanye? Usibye icyambabaje ni kimwe, iyi ntabwo nayimuha, ifite amatara, imirasire, ibi ngo nimba ibya memory no kuvugira munsi, iyi nayimuha rero. Nsetsibiranya nayo namuha, niyo yajya kundegera kwa Chayima. Ahubwo njye reka nkwereke kamite njya no gusasa, nubwo ari hasi yihangana haryama, ariko ko numva Oh no, I deserve some accolade. Run. Ariko njye ikintu nzi cyo neza, ikintu navuga, Niyo yaza kujyana, iyo yaza yitwaje na Chayima nawe ubaye rero nsetsibiranya umuhanzi ataramenya umuhungu wa n'undi rwose ntayo namuha, ibyo yakikoza byose. Ahubwo mbabarira ataza no kujyana atagira n'icyo gitekerezo pe, kuko sinzi icyo namukorana nawe. Mu nzozi zanjye. Icyo kunywa se kiremane Chayimani nakubuze gusa, sigaye uhagara ibintu by'ibere. Cyatunu twena kuri Dubai, ko baraburije. Yewe, ariko mana, dore umunsi uryoshye Chayimani we. Kuba tufite ubuzima tugenda. Ahubwo kirakubaza ntuturangije, ndangije gutama icyo kunywa, ahubwo katwirase mu rugo ubundi nkutemo. Wowe ndakubarira inkuru Byiza. Ntabwo turagerayo cyangwa uri kumva ari ibiki? Buriya reka nkwereke urukundo, yarakubwiye ngo nzagukunda kugeza ukuntu nzanaguhera. Oya, uri kungambanira. Oya, njye tujya gutuza Dubai. Ubu ntabwo ugiye kunyica sha. Oya. Mwana we, biragwa, biragwa. Oya, kuva wapi? Iki ni igiki? Iki ni igiki? Ahubwo reka nkwereke, ureba. Ariko buriya ureba kigikoni. Urengera nakugiye. Njyewe ahubwo kamande nkingeho. Icyo kunywa kibi, kamanzi nkingeho, ndagiye uzanye n'icyo kunywa. Ntawazigurisha ra. Njyewe buriya. Ibi ngibi ndabigurisha. Njyewe bureke ahubwo. Kugira ngo biravugiramo biba bimeze. Ureka njyewe Dayima waza kunyiba, Dayima njyewe waza kunyiba, waza kunyiba njyewe urumogi twasigaje, njyewe wazaga kunyiba. Aho wowe. Wapi radiyo wamarize ngiye? Radiyo njye simbizi, nayigurishe Kamariza. Radiyo igize umuntu izi iki nicyo ubundi mudugudu uri kureba, reba gabi, iki ni iki? Ndi kubona ari keke. I don't want peace. I want problems always. Oya mudugu, oya pe, utayijya wenyine. Umusisi kekera. Oya mudugu, wapi, ubonye wanyiba. God have mercy. Ahubwo. Buriya yewe nari nagiye kureba abana, ariko nubwo ndicaye Imana nyine hari ibintu. Ikindi. Ikindi ni uko ndi kumwe n'aba Ikindi. Ariko. utangiye kunkubita. Oya mbwira. Uri uranywesheje none. Oya mbwira. Oya ndagutanga ku karere. Ngaho geragera. None icaye imana. Uje kujya kona. You will move out of this house. You will move out of this house. I don't care where you want to move to. You must. None se. Akira ajya kuhira agenda. Oya ta. Kuhira. God have mercy upon us. Ndashaka doya. Iyo yakira abanza. Oya. Akira manzu ugire wigenze. Ngira ukini kimwe. Oya igenze. Ushaka? Ushaka iki? Oya ndi. Urimo. Jesus is Lord. Iki ni ikintu Iki? Iki Iki shoferi yanyicaje hano. Ngaho mara radiyo yanjye rigenda. Radiyo. Yese. Izo ni radiyo. Oya mutwara sibo. Oya chayima yenda Sibyo ndagahemba. Chayima akira chayima akira ibintu byose ni Oya, ibyawe. sana. Byose ni ibyawe ni Zana ibyawe. Reka nkubwire icyo cyose nayiguha. Umuturage akeneye byinshi ariko icyo cyose nayiguha. Chayima wimuhe wice uvana. Oya Icyo icyo yose ra. Oya oya icyo ngicyo ni imege. Noneho rero imege bari baduha. Kamwereke chayima yimuhe Gabanya ngaho niba ari umugabo nayirenze hano Usisibire. njyewe nayirenze hano njyewe Oh my God. N'ubundi ntabwo byanarangiye nako ntabwo nabyemera byarangiye wumvise byarangiye nawe ureba kujyana.